Gusoza. Ariko se kuko wananiwe cyane? Ahantu hari handuye. Hari handuye? Rero uyu mukobwa agomba kugira isuku, sibyo? Cyane. Nicyo kibaranga. Niyo mpamvu ubona iyo umwana w'umukobwa ari gukura hari igihe agera bakavuga ngo ni umwangavu. Buriya aba atangiye kugera mu gihe atozwa isuku cyangwa se akanayiyumvamo akayikora. Ndabona washyashyana watunganya pe. Ameze neza, hari handuye. None se umushyitsi warazarya uzi ko utaritegura ngo woge wambaze Ntabwo umeze utyo? ntabwo igihe kiragera. Araza saa ngahe? Saa 8. Saa 8. Natwe mu gikoni birakomeye. Washyashyana uteka buriya birarusha, ashobora kuza agasanga nta kiragenda, nta kiragenda agera mu kigo Imana. Kandi siko ntabwo ndabimubwira. Ubu so nta makuru na make afite. Arahari? Arahari kandi. Nzi ko yagiye ku kazi. Ajya kubona ko umushyitsi yasesekaye aha ngaha nta kintu wamubwiye. Turamubwira ko yabikora. Aravuga yuko ari ubushake bw'abagore n'abakobwa babo. Ko aragira ngo iki? Ugomba kuba waratwicaje ukatubwira uti mfite umushyitsi twese turi kumwe. Nzi ko arajya mu kazi. Ubu rero ese ni umukwe wo guhisha? Urumva wowe wazana umukwe mu rugo ukabihisha so? Oya. Keretse niba ari umuntu udasobanutse. Umubwire. Kwaze niba uzi ko adasobanutse ntabwo twamuva mu nzara, kuko yavuze ko nta muntu w'umukwe wa feke uzinjira muri iyi nzu. Arasobanutse ameze neza. Ashobora no guhiga yaka muri porotayi bakamuteza inka. Oya, ntabwo. Ese ubundi akora iki? Ntabwo nisondetse, akora muri banki. Eee, okay. Wenda uko akora muri banki reka twizere ko asobanutse. Asobanutse. Burya mba mbona abantu bakora mu mabanki baba bari smart, mbona Cyane. Sinzi pe, aho nagiye njya hose nabonye ari abantu basobanutse, reka twizere ko ari byo. Ubwo noneho ntangiye kugira icyizere, ntabwo ari buze kuducisha neza. Noneho rero ukora amasuku neza, utunganya ibintu, ntabwo ugira witegura. Natwe reka dushyiramo agatege, tube dutunganya iby'igikoni aze kuza kugenda ibintu bimeze neza. Ngiye gutunganya hose. Igihe wijonjoreye ni ukuvuga yuko ubu ngubu ibi bintu nibyo gikata guhera mu cyo. Aho nakubona iyo wicaye aha ngaha izuba rikaba rigiye kukurengeraho. Ese ukunda abantu ntubivuge? Abakobwa b'ubu barize ubu kubaroza igira umwana. Uyu ni umwana. Oya tuvugishe ukuri. Izi ko ari imboga nk'izindi. Ubu ni ukuvuga ngo mbese kuri wowe dore kandi imyaku yanyu. Ubundi bisa nakakwiye no kubizamo. Ndize no kwitera telefone mu maso. Ubu twaze abantu batubwira ngo iyi ni imyaka. Kuri wowe wajya ubona guhombya abantu. Asa aho wijonjoreye ntabwo utwo dufite umushyitsi. Umukozi mbana nawe ni ikijonjame, ni indindagizi. Ubwo ndimo nakubaza utanyumva. Ariko nakoresheje uburyo bwose bushoboka. Hanyuma se baranakoresha ibishoboka byose kuri gupfusha ibintu gusa. Puwaro ntamwandikira, wagombaga gukuraho ibyo by'ibishishwa byanduye by'inyuma, ibi byose mukabikoresha ni ibirungo. Hasoni. Ndabona ibyawe byishinze ntazane ubuse kuko wahereye bya rugero. Reka nze nigire mu gikoni hanyuma wowe ubutunganya ibintu bari kubishyire mu kurara, sibyo? Dufite umushyitsi ataza gutaha atari. Nibaza umukwe rero noneho ageze mu rugo bwa mbere akaza agataha atanariye. Cyakoze ndabona wenda bakumirangiza agira ngo ushyiremo kuraje, reka nanjye mbe ntunganya inyama, sibyo? Hanyuma hari n'agasalade kuko byo n'ubundi ntabwo wabishobora. Ntagira shyiramo akabaraza, sibyo? Yego. Sawa. Amafaranga kandebera ndabona pi yazamutse, kanze ndebe ko no munsi na ejo yari 1.5 none ubu ndabona yabaye 1.9. Aya ngaya kanze aya ngaya mbanze nyavane. Ariko se umuntu wabyutse muri ayo madosiye ubona ko ahantu hakonje n'utururu rwo kwa Roro. Yewe ubwo impa nifubike nkubwire. Urumva hano uri n'amadosiye rwose wanditse. Ubu ndi mu bintu bya pi. Urabona aho handitse ngo 20. Pi ejo pi yari iri kuri 1.5. None yazamutse rero yageze kuri 1.9. Ndagira ngo nyavaneho mbona ko n'umunsi twabona n'akanyama ko kurya. Aha, yewe urabivuga rero ntubikira inkeri ni nabyakira ngo nakutuze ndabona bakoze reka sina. Ubucuruzi ubu ngubu busigaye bukorwa buri online ubundi niho umuntu asigaye akura amafaranga. Muri gushora. Hakoze ngo bizabye nazo gushoye ugashiduka noneho itaga igomeje ikagabanuka byagenda bite? Byose birashoboka ni nko wahinga ibishyimbo bikera cyangwa bikanarura. Mbese bite se ariko ndabona wagira ngo hari ikintu ushaka kumbwira. Iyo ufite ikintu ushaka kumbwira ubundi njye ndabimenya. Umva nzanye inkuru ni ukuri pe. Ariko ni nziza se? Ni inkuru nziza ntabwo ari ncamugongo. Mbwira. Murabona maze iminsi uri bizi ntabwo nabashije kukubwira n'ubwana bwo waje unaniwe. Umukobwa wacu yakuze. Yakuze rwose. Ambwira ati mama uyu munsi mfite umushyitsi. Ati ni umushyitsi rwose numva ukomeye ku ruhande rwanjye. Numva twagira na gahunda. Ese ibyo bintu twagakwiye kuba twicaje na so ukabitubwira. Umushyitsi araza arakirwa gute bimeze bite? Ariko hano nta kibuze iwacu nta kintu kibuze. Oya ibyo si cyo kibazo urumva kumwakira ntitwabura n'ubundi bushobozi bwo kumwakira. Ariko twakubona ko ari ibintu twaganiriyeho urumva nta mwanya nawe wabonye wo kubyumva. Ubwo ndabyumva nyine tugiye kubona umukwe. Nuko mbese yakubwiye se ko umukwe akorera iki? Yes ati wabimenye. Umva rero nanjye nari mfite amatsiko nabwanjye se mukundwa. Uwo muntu ari umuntu usobanutse kuko se ntabwo wamuva mu nzara. Ntabwo yakwinjira ahubwo ni ukubwira umuzamu yakumva imodoka hafi agakingura kuko uyabona arabizi nawe ntabwo yahinjira. Umva nuko rero ubwo nagira ngo ntuze kugira ngo utarabukira uwo muntu tumurebe tumuganirize turebe kuko niba yatubera n'umukwe. Nta kibazo ndahari. N'umunsi nakazi nagakoreye mu rugo uyu munsi ndahari rwose. Aho rero mayininga wenda wazangurira akamodoka. Yego reka nawe. Urumva n'uwo mukwe ushobora gusanga ahubwo nawe hari umuntu ufite n'amafaranga agaragara. Akadukwera da. Uko se akadukwera akagaragara. Akadutamo nka miliyoni 5 tukanirangiriza na yanze. Twaramubyaye n'umwe ariko ashobora umva ndabona igihe kigeze. Ahubwo izo nzozi nari nanazirose. Uwanyimye aragowe. Umva natwe turi mu mirimo yo mu gikoni n'amazu. Nimugire. Reka nanjye ngire. Siwumva ahubwo. Iyo nkuru ni nziza rwose. Kuba nagira umukwe nanjye nkajya None se? Ndetse se jama. Fresh. Uba zino quartier se? Bene muri zino quartier hano. Muri zino quartier brother. Nese wakubaza. Hano hari umukobwa bita Mukundwa, umukobwa mwiza, sibyo? Ufite agataye française, w'inzobe ariko atari cyane. Mukundwa ndamuzi neza cyane. Aha, wandangiye uzi. Ntago nuye ndaha. Nuye jera za Kimihurura. Ntago rero nayenje kureba uwo mwari wandangira. Mukundwa sura mutereta. Niba nkurangishije ibindi ni ngombwa koko. Yambwira kujya suri kundangira. Inshuti yanjye. Umva brother man. Kugira ngo nkurangire banze me details zose uko sanzura muri quartier yanjye brother. Mukundwa murateretana, mukundwa mwize wacu. None se uri musaza we? Njyewe muri zino quartier ndi umukapine. Se utuye na. None se muvandimwe. Mubwiye ko ngewe ntago maza. Sibyo? Mukundwa uri se wabo se? Njyewe muri zino quartier suri kundangira. Nigendere se. Wowe niba uhazi wamfasha cyangwa amba ushaka kise akamugurira akarora cyo bigere nariyo hanakaya ariko se ko ngewe nta kintu uhagaze. Ba rwose burarwigondera. Ufite telefone? Oya jye banza ndabure daho kurekana nakubaza wa mujyama. Ugiye muri hano rwana witwa wa Mukono. Niho ngiye. Nose bana ubushobozi bwawe ko ndabutakwemera kwinjira muri wa rugo wa kintu. Cyanye rangiza. Uramenye ako kantu ni kabi. Akapo mwaragowe n'izo nkweto mani. Turashize none. Ahubwo ngire nshaka no kuza gusubira mu rugo dore ni muri ari kibazo. Shajama, rwa rugo ntago warwinjiramo tu. Nta bushobozi ufite bwo kwinjira hariya hantu. Iby'ubushobozi bwihurire. Kandi wasaba ugiye gutetera mukobwa wawe. Reka ubushobozi. Ubushobozi bwawe ntabwo natwe tuhanyura twigendera nta muntu wemerewe kuhareba. Nta mugeni uca muri rugo adafite imodoka wakira. Buriya rero abantu bagira ikintu cyo kwibeshya. Nk'ubu urareba inyuma ukareba ukuntu nambaye, urumva? Ureba ukabona icyo mfite, ukabona amafaranga mfite, byose ukabireba. Cyangwa ukuntu ndi kukubona brother man. Ntabwo wakinjira muri rugo umeze gutya. Ntacyo mwese. Ikigaragara cyo abasore ntabwo wakinjira. Nose tuvuye ko ugiye kureba boss wari wa rugo. Urema serivisi musabye. Yonyine umuzamu uhibire ntabwo yatuma winjira. Nta muntu wakinjira muri wa rugo afite ubushobozi bukeya. Ntacyo ntabwo byava. Kajya kwirukana ibariza ibyo niba ntacyo wumva bitaba. Aya bana bazo ndi. Ariko nanahakurangira. Ese wandangira. Nahakurangira ukagenda niyo bagukuraho uri ibyo n'ibindi uko rwose nta mari kurimo rwose. Ntawe uri umuzahena rwose ntabwo wakinjira. Ntacyo urumva ngo ngwino ndangire. Dore brother no kumanuka hariya ngwino nkwereke ukuntu staff zimeze. Nyereka. Ego. Urabona ahantu rwose ukuri kw'Imana nta nimba ari uko ntaherukaga. Habaye heza ngo ni ikintu muri kwitegura pe. Niho bicira n'ubundi gishobora kuba gihari usibye ko wenda tutabikoze duteganya ko kinahari. Yego. Urebye impamvu nari nanagutumije ngo uze. Nifuzaga ko urabona uriya mukobwa wacu mukuru. Umukundwa. Yego yatubwiye ngo afite umusheri wiwe nyine uraza kudusura. Ngahore. Akanamutwereka. Naye mbivuze rwose ati nkabona wenda bayavuyemo n'umukwe. Nawe gatereka nze mutumeho uze tube turi kumwe. Ni ukuri kw'Imana aho ngaho ndamishimye. Ndabafasha nishimye. Ndadufashe no kureba rega buriya ingo z'iki gihe. Ingo z'iki gihe buriya biba bikomeye. Yabona no gutera akarisha ngo nawe atubwire uko abibona. Reba nyine ndebe ko bijyanye n'urubyiruko rw'ubu ngubu urabona uko ni mu kigero cyacu bavuga ati nabonye ari sawa we. Kandi ikindi bari kuzumva n'inkuru ukumva ngo hari imodoka itabona yaje wenda muri uru rugo. Nta muntu waje yarandi mumubwire kandi uri umuntu w'inshuti. Imana ishimwe wongeye kumenyana n'abakire dore. Nabundi cyari icyo ngicyo. Mbese imyiteguro imeze neza nta kibazo. Byose byatunganye nta kibazo. Kuko bagiye no kuza muri ano masaha. Ntekereza ko ahubwo yadutindiye ibintu byose twabitunganyije. Ahubwo tugire vuba bafashe noneho ni ibintu byiza. Yego. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Ako nk'iyo nyankaragati bikomanga urugi gutyo. Bigiriye akanama sha komanze gake. Urikingurira wowe. Dapa. Ako sha. Wowe urifungurira wowe. Nagaso. Mbivuga rwose ngo uyu munsi ntihagira umuntu uza kuza kuntesha umutwe. Boss. Bimeze bite? Bimeze muhanga. Bite? Kuba zamuse ni ikihe gisobanuro? Umurinzi waho. Icyongereza bavuga bodyguard. Gende gake kose nakoze wowe. Kugira ute? Inkweto nk'izasiriki wahushe kugira ute? Inkweto bayita inuba ariko umuntu bazi ni inuba original imwe ya mbere. Nticyahera. Bahanze. We na n'ubu bizi. Wewe n'abahari ubundi kimwe nigende. Nawe barahari. Cyaza boss arakwinagira hanze kandi simba nshaka nkorera akazi. Anakikize. Nkubu ko nacyo. Ariko babona shati iraciriritse. Urasa n'utaza abatware. Yego mutware. Injira rwose boss. Uri umuntu w'umukwe, umuntu ukomeye. Cyane ukwangwa no mu bintu by'ibiganiro Ibiganiro no kwitonda. No kwitonda. Kwitonda. Ntabwo biba byoroshye. Urabanza ukamwumvira, ukareba uko avuga. Hari n'umuntu ujya ahantu ugasanga arabwanuka. Cyangwa akanicecekera. Cyangwa se muke nk'agaceceka ntavuge, cyangwa akavuga ibikwiye ukabona ni umuntu uri seriye. Yego. Aba ari ukureba buri kumana kera se ko barebaga babahaga n'imyumbati bakabara imizi y'imyumbati ariko. Ndabe n'abarogoye ariko. Araje. Araho rwose. Rero ubwo ni uko. Murebe. Iriwe. Iriweho. Makuru. Uri meza. Baho. Baho neza. Undi muntu muzanye? Ni njyewe. Wowe uri hanze hariya? Ya. Narije nyoboza. Nta wundi muntu nzi sinzanukireka niba wenda hari undi mutegereje wundi. Urafunguza uragezwa n'iki? Oya da. Muto nabanje gufunguza koko. Hano hari umukobwa wanyu hari. Bita Mukundwa rero ni yanyu. Ariko none iri ni ishyari. Uravuga ngo niki? Ese umukobwa ngo witwa nde? Maze mubaze ikibazo. Umukobwa witwa nde? Umukobwa bita Ange. Mukundwa. Akundwa ubusa. None se mukunda? Umukunda. Uti? Ni wowe umukunda? Njye umukunda. Ni njye umukunda. Wowe nde? Sibomana ariko. Mama Sibomana bazivukira. Uwakubona winjiye muri uru rugo. Mukundwa. Ariko ndahari umbwira uburyo uri inshuti n'abantu bameze nk'ingegera. Ababyeyi ntabwo ndingegera njyewe. Ndahari. Abandi musuhuzanya nk'abashyitsi bose nuko abashyitsi babashyitsi basuhuzanya. Umuntu ukunda no kumusura. Uyu nguyu niwe watubwiraga uraza kugusura. Baba rurebe umunsi urabona bazi rwose. Baba bakunda nta karuka musuhuza. Ntabwo ari we, ntabwo ari we. Nababwiye hari undi uri hanze bari kudukina wowe. Igihe tujya tuvugana. Undi se muzanye ari hehe Rwanda ni unamuyoboye uwo muzanye ari. Ahubwo se uyu muntu uramuzi? Ajya nyohereza amafoto ariko ndi kubona atari we. N'uyu se isura ni iyi ngiyi. Isura ni iyi ariko. Ariko noneho mwa Abanyarwanda mwe. Amafoto se twahuriye kuri online. Mwese ko muri kumura guhengereza ntawe warutuzi. Ntabwo nari muzi. Mwahuriye mu bimwe by'inumva by'imbuga nkoranyambaga za social media. Akora iki? Akora hehe? Aho akora muri banki. Muri banki, ariko banki, muri banki kereka niba hakubura. Niyo waba ukubura abakire n'ab'iki gihe bariyubashye. Niyo waba ukubura. Woherezaga amafoto ari mu modoka. Iyi modoka se ntibazifotoreza hatari n'izabo. Ntabwo urabuze umuntu ufotoreza kuri radiyo atagira n'igare. Ariko abakobwa b'ubu barayateka. Urabona ukuntu yadutesheje. Ubu uyu niwe niwe byasana amatekinike amatiriki ngo ugiye kwakira ubukwe. Izina ry'Imana aho kugira ngo ugiye guha ibiryo byanjye nabihinduka. Ibyo byo kuva mu bintu nabihinduka koko. Aho kugira ngo byakirize umukwe nkawe njye nabihinduka bityo. Yanyirukana abajura. Sohokera mu rugo. None se Abanyarwanda. Ese mwababyeyi mwe nta n'izo navuga. Ubuse barebye mubona mbese mugaye ino nkweto mugaye igashati gura 30 sibyo uyu mupira ni wa gikomanda uyu nguyu wambaye. Reka ye. Ariko se noneho ndebera nawe ndebera nawe. Abataranaryo bararya ubwo waba umugabo. Byibuze niyo uza uvuga ko uje no gufunguza. Muri myitozo ubu ngubu sibyo. Urayikora se ubuhe kuko abantu bariyongera ngo barashaka. Ariko wanze uri n'umurwayi wo mu mutwe wowe. Iyi ni imyitozo mba narakoze. Ubu ngubu aha ngaha ushobora Yawe mana we. Uyu mukobwa wanyu, nasohoke muri uru rugo. Subira mu nzu nawe ugende. Ko muzaza mu kazi mudakoza n'isoni. Akataraza bazakazana abakobwa. Ushobora kamuhereza amafoto kuri Facebook ngo ngafite imodoka uzi kuyambika. Imodoka si imodoka, izo modoka, ese izo modoka wifotorezaho? Ubundi wajya wifotoza uko uri, uratangira ugenda wifotoreza mu mamodoka atari ayawe, ubundi woherereza umukobwa wanjye ngo ngakora muri banki. Urabona ataramuraruye bitari birangiye. Erega yambwiye nene sitara. Ndetse nkagira ngo ni umusore wundi. Ni wowe. Kandi nyamara ubundi ufite telefone umuha amafoto gute? Telefone se. Telefone nari mfite ejo barayibye. Irimbobo yo ku muhanda. Ntago ndi imbobo. Irimbobo. Uratira bakagufasha. Nyamara Musa ndabona Musa nkaho mutazi abatware mwebwe nk'ababyeyi. Ariko se umutware. Ntabwo umutware noneho uri ahangaha. Ariko se reka nkubwire kuko ufite umutima ukunda. Baba umukobwa wanyu wowe no kuryama birananiye. Wowe ufite umutima harimo umutima ukunda. Aha se karyamira ubuki uraryama ukaryama utekereza n'umukobwa wanyu. Hano harimo igifu. Iki koze ni igifu nacyo ntacyo cyabonye ndabona cyarananze. Agasenda babonye kakaba he. None se uri inkoko nyine. Ntabwo waba uri umuntu n'ubundi. Ngira ngo ngakora muri banki. Kira wikandagira no. Ngira ngo abantu ninjije koko yaba kugana barasata amabakatashya. Ntabwo aramukanye ntabwo mukanuzi. Tutabanje no kubaza. Wowe ni wowe winjiye hano ngo urumuke. Ubu se koko munjije uki ino shati nambaye. Tagara wowe ndacuranya namwe biki. Sam! Wa Sam zamu. Kiremwe. We zamu. Zamu wari he? Zamu. Zamu je kumubera. Yego mabusha. Umuntu wazanye hano. Ubundi ujya kumwinjiza nta nubwo wamubonaga. Ntabwo ntabwo gahunda. Babarira sinzi uko yinjiye simenya nuko asa. Babarira nk'umugana. Hanze. Sora hano. Sindana rya nari nyikoza. None se ubu ngubu. Hanze umwanda hano. Vana umwanda hano. Vana umwanda hano. Akani kangora apfa kubanza nkakirika. Sora ndasira. Ubu igihe kigeze ni akazi kanjye. Nasuzuguye urumva. Igihe kigeze ni akazi kanjye. Nasuzuguye urumva. Sohora cyane ayo macupa.